nanjye kubasuhuza. Mbahaye ikaze nanone mwebwe mwahisemo kudukurikira. Tugiye kureba rero amakosa 10 abagabo bakora akababaza bihagije abagore babo. Abagore rero si bo bonyine bagomba kwita ku rugo, gusa nubwo hari ababitekereza gutyo, ndetse n'abagabo si bo bonyine baba bagomba gutunga umuryango nubwo hari ababyumva uko. Urugo rero ruba rwa babiri, ahari ugusanga mwakorera undi amakosa rero akaba yanamubabaza wenda cyaranabiza atabigambiriye. Ni kenshi rero tugaruka ku rukundo rw'abakobwa n'abahungu, ndetse tukanabagira inama, tukagaruka ku bikwiye n'ibidakwiye mu rukundo. Akenshi batwereka ko izo nkuru zibafasha cyane ko hari urwego rumwe zibagezaho, tukagira naho zibavana ku rundi rwego. Muri iyi nkuru rero turaza kuvuga kuri rwa rukundo rw'umukobwa n'umuhungu rwakuze, rukaza kuvamo urushako, bakaba bakuba ku rugo, umuryango bakawubaka. By'umwihariko turareba ku makosa abagabo bakora bikababaza cyane abagore babo. Gukoresha nabo amafaranga. Kugira ibintu byinshi wagura ugakoresha amafaranga mu bidasobanutse, umugore yakubaza ukamwibutsa kara yawe ntagira uruhare mu kumenya umutungo wanyu, cyangwa se ngo yemerwe kumenya uko konti yawe ihagaze. Ni rimwe rero mu makosa abagabo bakunda gukora. Guhisha umugore wawe ubundi ntibikwiye, nk'uko nawe adakwiye kuguhisha, kuko iyo abikoze bituma yumva ko umwishisha kandi agatekereza ko hari n'ibindi umwishisha. Birakwiye rero ko mwizerana bivuye ku mutima ndetse no ku butunzi. Nimuhishanye kuko nyuma ya byose murabana. Icya mbere ni urukundo. Ugerageza ujye yiga gukoresha amafaranga yawe neza, ntugasesagure. Ni byiza cyane, bizajya bigufasha. Irindi kosa abagabo bakunda gukora ni ukutisanzura ku bana banyu. Usanga kenshi abagabo baharanira abagore babo, bagaharira akazi ko kwita ku bana, bakagaharira abagore. Ni nabyo rwose umugore akwiye kwita ku rugo, isuku, abana, ibyo kurya n'ibindi, ariko byibuze nawe umugabo ukwiye kwibuka ko abana ari abanyu mwembi. Nutita ku bana bawe ngo ubahe umwanya, ubaganirize, ubakinishe, babone uruhare rwe nk'umubyeyi, bazakwisanzuraho batese. Ibi rero bizaba byiza cyane umugore wawe yabonye wikoza abana bawe ukabitaho, biba ari byiza. Ariko iyo utabikoza abana bawe akumva ko byose ari we bireba, biramubabaza. Gerageza ujye wirinda gukorera ikosa. Ikindi nanone ni ukutita ku ngano y'umubiri wawe. Abagabo benshi baba bashaka ko abagore babo baguma kuri taye nziza, nyamara bo ntibabyikorere. Ni kenshi uzabona umugabo nyuma yo gushaka umugore agiye ku ngano ko yishakiye, nyamara agahoza umugore we ku nkeke, amubwira ko agomba kugabanya ibiro, atagomba kubyibuha cyane ngo ave ku taye nziza. Kandi bikababaza cyane abagore kumva ibyo basabwa babyitaho, ariko abagabo bo ntibabikore uko bikwiye. Jya ugerageza nawe ujya wita kuri taye yawe, ujya uhora ukeye, usa neza, bizajya bishimisha umugore wawe. Abagore barabikunda. Irindi kosa nanone abagabo benshi bakunda gukora kandi ugomba kwirinda ni ukunanirwa gutegura ejo hazaza. Nk'umugabo ukwiye gutuma umugore n'abana bawe batuza, bagatekana, kuko iyo ejo hazaza hanyu habaye hafi bareba cyane umugabo nka nyir'urugo. Niba rero utangiye kuba udategura ejo hazaza hanyu, ukabihanirwa rwose, nuteganyiriza imitungo yanyu n'abana banyu baba bakabaye, ntuzabe umugabo ubaho bya none gusa. Teganyiriza uko uzabaho mu zabukuru, nyuma yo guhagarika akazi se, mu busaza bwanyu no mu rupfu, nyuma y'uko abana banyu bakoze ubukwe n'ibindi. Gerageza ugiye utegura hazaza hawe n'umuryango wawe. Ikindi irindi kosa ni ukutumva umugore wawe. Abagabo benshi bakunze kwigira nk'aho hari ibintu bindeba, ndetse umugore yanatangira kumubwira, akamucecekesha, akamwumvisha ko ibyo yenda kumubwira bizi. Ntibemere rero kumva ibitekerezo byabo. Rero ni kosa ribabaza cyane abagore. Birakwiye ko abagabo bitoza kumva ibyo abagore babo babwira, kuko kuba warigeze kumva bisa nabyo ntibisobanuye ko ari byo agiye kuvuga. Gerageza rero ujye umwumva, umutege amatwi, hazajya kubwira kuko iby'agaciro. Irindi kosa ni ukutizera umugore wawe. Kutizera umugore wawe ni kosa rimuca intege cyane, kandi rimugaragariza ko nta gaciro umuha. Mukwiye rero kuganira kuko akwiye kumenya gahunda zawe, na cyane ko iyo mutangiye kubana mutaganira bigoye, muba mwahuze. Gerageza ujye wita ku mugore wawe, umutekerezeho, umwizere, bizajya bigufasha.
Irindi kosa ushobora gukora kandi ugomba kwirinda abagabo bakunda gukora, utuma umuryango n'inshuti zawe bubahuka umugore wawe. Wa watsinzwe kabaye iyo utangiye kwemera inshuti n'umuryango wawe kubahuka no gusuzugura umugore wawe. Ko buriya umuntu wese asuzuguye umugore wawe aba agusuzuguye nabi. Birakwiye rero ko wirinda kuvuga nabi umugore wawe mu nshuti zawe se n'ahandi hatandukanye. Rero bikwiye kumenya byenyine niba hari ikibazo cyaba hagati yanyu wowe n'umugore wawe, mugomba kumenya mwenyine. Nibagira ibyo bamenya biba byiza, bamwubahira ibindi n'ibindi bitandukanye, amabanga yanyu akaba yanyu mwembi. Kosa nanone wanga gusanga imbabazi iyo wakosheje. Abagabo bakunda gukorera ikosa. Abagabo kenshi mu cyo bita guharanira icyubahiro cyabo usanga bakunda no gukora ikosa nk'iri ngiri. Nibabe baca bugufi ngo basabe imbabazi mu gihe bakosheje, nyamara gusaba imbabazi ntibizakwambura icyubahiro cyawe, ahubwo bizatuma umugore abona agaciro umuha abikubahire. Niko sari bi rero gukora ibidakwiye none bisabira imbabazi bizeteza rero umweryane mu muryango. Wagerageza aho ujye usaba imbabazi mu gihe wakosheje, jya ugerageza uce bugufi bizajya bigufasha. Nanone irindi kosa nukunda kugereranya umugore wawe n'abandi. Gerageza ntukajye ugereranya umugore wawe n'abandi, ubundi igereranya ubundi bizarikora. Gukora rero gereranya umugore wawe n'uwa kanaka cyangwa se abandi batandukanye nawe, ubwabyo bimwereka ko ataguhagije cyangwa se yumva ko atanyuzwe, utamunyuze. Rero birashoboka cyane ko hari abagore benshi rwose uhura nabo, ariko kuba warabarenze bose ugahitamo uwo mubana hari impamvu wamushatse. Iyo mpamvu rero ugomba kwizera ukigumaho ukareka kwisenyera, guhora umugereranya n'abandi ntibimuha umutekano n'amahoro. Rero kumukundira uko ari umugore wawe utagendeye ku byo afite cyangwa se akora n'ibyo adafite atanakora, gerageza ugiye wita kuri ibintu nkubwiye, wirinda aya makosa bizagufasha cyane bikomeye. Nanone uba ugomba kwirinda gukora ikosa ryo gufuha cyane. Ndabizi ugiye kumbwira ko umuntu afuhira uwo akunda, nibyo koko? Nanjye niko nabyemera. Navuze rero gufuha cyane ukarenza urugero nibyo bibi biteza ikibazo cyane. Ugomba kwizera burya gufuha akenshi aba bifatanyije no kutizera. Ugomba rero kwizera uwo mwashakanye ukirinda kumufuhira ukamugirira icyizere. Ntumufuhira rero bikabije, ejo hazafata yuko utamwizera agenda nabikora. Rero ntabwo ari byiza gufuha cyane, ugerageza wirinde gukora ikosa nk'iryo ngiryo. Byiza cyane bizagufasha. Nk'uko twabibonye rero hayo ni amakosa menshi agiye atandukanye. Hari ayo ngayo tukubwiye, hari n'andi usanzwe uzi. Uba ugomba byibuze kubyirinda kugira ngo wubake umuryango wawe gume ufite ejo hazaza heza hazima. Nyemerera nanone ngusabe ukande subscribe nimba utarabikora, uduhe like, share na comment, ubundi tujye dukomeza tubane kenshi na kenshi. Ibi bintu nabazaniye ubuhamya umubyeyi yaduhaye, ariko agisha n'inama ati namuzanye iwanjye ngira ngo umufashe, none yarwariye umugabo w'ubuntu. Ubuhamya rero umugore wese akwiye kumva. Umubyeyi w'abana batatu yatwandikiye hano dutanga ubuhamya bw'ibyamubayeho ndetse anasaba inama z'uko yabigenza. Uyu mubyeyi rero yatangiye agira ati ushaka gufasha murumuna we cyangwa mwene wabo w'igitsina gore nakamuzaniwe. Uyu mugore witwa Claire avuga ko yatwawe umugabo na murumuna we umukurikira bwa gatatu
akaba yari amaze imyaka isaga itanu abana n'umugabo bashakanye bakanabyarana abana batatu ndetse bari babanye neza cyane. Yagize ati namukwiye iwacu mu rugo muzane iwanjye ngira ngo umufashe ejo hazaza he hazabe heza, ariko naje gutungurwa n'uko nyuma y'umwaka umwe tubana yabaye mukeba wanjye akaba ashaka kuntwarira umugabo tubyaranye gatatu kose. Ati ushaka gufasha muri umuntu we cyangwa undi mwene wabo w'igitsina gore n'akamuzana iwe, byamaye isomo nateze kuzibagirwa mu buzima. Nari mfite gahunda yo kuzamushyira muri kaminuza university none arashaka kunsenyera kweri. Nabyukaga nibwira gushaka imibereho ngasiga murumuna wanjye mu rugo rimwe na rimwe n'umugabo wanjye yabaga bahari. Nk'abasigana rero sinigeze na rimwe nyeka ko murumuna wanjye ashobora gutinyuka kunca inyuma. Igihe cyaje kugera abaturanyi bakambwira ko murumuna wanjye afite agakungu n'umugabo wanjye bafitanye agakungu nkabihakana, ubimbwiye wese akaba umwanzi wanjye. Ariko igihe cyaje kugera ukuri kujya ahagaragara umukobwa atangira guhinduka akajya anashi ingana ijosi, sinkamenye ko hari mukeba wanjye. Akomeza avuga ko ubuzima bwo mu rugo bwagiye buhinduka umunsi ku munsi, atangira kujya kubitwa yateka ibiryo umugabo akabimena akarya byatetswe na murumuna we gusa. Isomo Claire yabonye niyifuza ko ari undi byagwirira. Murumuna wanjye twose ibere rimwe yambereye mukeba ari njye wamwizaniye mu rugo. Ndakubitwa kubera we nicwa n'inzara mva mu rugo nkangara ndara ku gasozi ijoro ryose kandi mfite ibipangu nubakanye n'umugabo wanjye. Ati naramwirukanye umugabo wanjye arabyanga ahubwo arankubita mbese ubyara ndenze neza neza. Abagore bagenzi banjye yaba abakiri bato cyangwa abamaze gukura ntihakagire uwirukira murumuna we ngo amuzane mu rugo rwe nkamwikurure, kuko abakobwa b'iki gihe ntibakigira isoni namuhe bagira rwose byambayeho sinifuza ko hari undi byabaho. Ati bakunzi b'urubuga rwacu hano reka mbandikire ngira ngo mungire inama ko kugeza ubu kugira ngo ngire undi mwanzuro nafata byangura. Ndabinginze nimumbwire uko nabyitwaramo kugira ngo nongere nkundane n'umugabo wanjye nka mbere, kuko aho bigeze mba numva ngiye nko gusara. Mbabwiye mubyiteho kandi mubizirikane mwirinda ayo makosa azabafasha cyane. Nubyirinda bizatuma ugera ku ntego wihaye mu buzima bwawe, urugo rwawe, urukundo rwawe, ibyishimo byawe, umuryango wawe uzaguma wishimye kandi uhamye. Ni byiza rero reka nanone mbashimire ku bw'umwanya wanyu mwaduhaye. Mugire ibihe byiza, muri Imana abane namwe. Ciao ciao.